Ko se yayishyize he? Wihaye Deo ngo Irahari kamera. Nyine Deo nayizane Bwira uwo hano. muntu ayizane. Deo nayizane hano. Ngo ntabwo yaza. Niba ataza nyine, ntabwo nawe afatwa ko n'umujura mugenzi we. Nta nubwo yagucika. Okay, mwabyumvishije. Uzi uko atebye. Nuwo bafatanyije, urumva nawe ni umujura nyine. Izi kata, iyi kata reka mbibabwire, mbabwize ukuri. Mwimushuka azagira umuntu ahamagara. Nanjye sinabikora, nanjye sinamuhamagara. Muhamagare, nanjye muhamagaye ashobora guhita abura ntiboneke, kuko akavuga ati: "Uyu muntu agiye kunshyira mu bibazo." Kamera sinayigurishije, nta mafaranga yamaye, ntayo. Ariko murafatanya ubujura. Oya, ntabwo ari umujura, ni n'umwana usenga. Umwana usenga ubika ikijurano. Yarambikiye, namubajije njye mva ukuntu nagiye mubwira, nambwiye nti: "Ni imari nizaniye." Atuyiguza angahe? Nambwiye nti: "Nyiguze amafaranga." Namwishyuye 700,000. Iyi ntabwo yarenga 35, ariko nambwiye 35 ari nko kuba wenda yagira. Nayiguze 2.5. Uretse nyine mba nkurangiza, ari nko kuba yagira gute, ahubwo yayigura, kuko nawe akora umwuga nk'uwuyakora, urumva yashakaga nko gusa nk'umupfobya. Ariko ngira kamera ntabwo nanjye nashaka gukora studio ya danger mu midugudu. Studio y'ibijurano gusa, wumvaga izarama? Wari ugeze he wibasa ubwo ibyo uzayikoresha? Niyo mpamvu ntayigurishije. Ndazi kuguhamagara uretse. Umuntu Ndazi kuguhamagara uretse. Agira Agira injuga. Agira story ziri emotional cyane. Kaba kayenze, uba wafashe. Iyo Uba wafashe.